Sashimwe cyane Imana ishimwe ku bw'uyu mwanya mwiza Imana yongeye kuduha kugira ngo dusangire ijambo ry'Imana murakaze mwebwe mwese Imana yaronke akanya kandi turabishimira kudutega amatwi kuduha imitima yanyu kugira ngo dufashanye mu ijambo ry'Imana muri uru rugendo duhaye ikaze badukorera badakurikirana kuri uyu murongo w'ikoranabuhanga bavandimwe nshuti bakunzi bacu tuhaye ikaze kandi turabakunda turanabishimira igihe cyose iyo mukurikirana ijambo ry'Imana mukatubwira ko hari icyo mwaronsemo cyabafashije nico kidutera umwete natwe kugira ngo tukomeze tubaganirize murakaze rero Imana ibaheze umugisha Reka dusome ijambo ry'Imana iri mu byahishuriwe Yohana ni bice 22 turaza gusoma n'umurongo wa 12 turaza gusoma kandi Daniel tuze kurangiriza aho duherukana namwe kugira ngo ariho tuza gukomereza kubijyanye no kugaruka kwa Yesu Kristo ibimenyetso twabwiwe twahawe n'Imana kugira ngo bidufashe kwitegura Haravuga ngo dore ndaza vuba nzanye ingororano kugira ngo ngororere umuntu wese ibikwiriye ibyo yakoze. Hagarutse rya jambo ryo kuvuga ngo dore ndaza. Yesu yaragiye ariko azagaruka. Noneho atubwira mu ijambo rikomeye aravuga ngo araje vuba. Vubaha Imana ntiwohamenya ariko wahatahuzwa n'umwuka wera. Reka dusome rero Danieli ni bice 12 n'umurongo wa 4 Danieli bice 12 n'umurongo wa 4 haravuga ngo nuko Danieli bumba igitabo ugifatanishe ikimenyetso kugeza igihe cy'imperuka benshi bazajarajara hirya no hino kandi ubwenge busagwira Iki ni ikindi kimenyetso tuzaza kuganira mu minsi ya nyuma uburyo ubwenge buzagwira kandi ndabizi ko hariho abantu badufasha cyane babitahura banabibona. Reka nanone twongere dusome urwandiko rwa Timoteo wa 2 ibice 3 n'umurongo wa 1 kubera ko aricyo canditswe twifashishije ubushize nico twongera kugaruka tuzabanza dukure mwaya magambo Hanyuma tuzaza gusubira kureba ibimenyetso biri muri Matayo turebe na ziriya nzandiko zindi turebe n'ibi bya Danieli yavuze n'ibindi nubwo tutazabivuga byose ariko tuzagenda tugerageza gukora kubigaragara kubifatika kubihabiboneka tuzaza kuvuga kuri iki cyanyuma cya Danieli cy'ubwenge ko buzagwira si ibintu by'igishitsi si ibintu byari bikure kudutangaza kandi ngo tubyibazeho iyi technology ngo tuyibazeho bibiri irabisobanura urwandiko rwa Timoteo wa 2 bice 3 murongo wa 1 kugeza ni kuwa 5 haravuga ngo umenye yuko mu minsi y'imbere ukazaba ibihe birusha kuko abantu bazaba bakunda impiya birarira bibona batukana batumvira ababyeyi babo indashima batari abera badakunda nababo batuzura babesherana batirinda bagira urugomo badakunda ibyiza bagambana ibyigenge bikakaza bakunda ibibanezeza aho gukunda Imana bafite inshusho yo kwera ariko bahakana imbaraga zako abameze batyo uje ubatera umugongo Pawulo yandikira Timoteo abameze batyo uje ubatera umugongo ubushize twaganiriye namwe tuvugana hejuru y'ibimenyetso bigaragaza kugaruka kwa Yesu Kristo tuvugana uburyo Imana itadusize mu rujijo Imana ntiyadusize mu rujijo ngo tujijwe ngo tse twibaza ngo se ni ibiki oya yaradusobanuriye ibidusobanura mu ijambo ryayo itubwira amakuru nubwo isi hari ayandi hayitubwira ariko Imana yatubwiye yayo ndibuka ko Bibiliya ivuga ngo umwuka wera ngo naza ngo azabibutsa mwuka wera ngo azatwibutsa ibyo Yesu yavuze niko ijambo ry'Imana rivuga azatwibutsa ibyo
ibyo Yesu yavuze kubera ko tutahabaye titwagendanye na Yesu titwabanye na Yesu kandi byari binagomera ko Yesu yapfuye akazuka kandi ari umuntu byari binagoye kwemera ko biriya bitangaza byose Yesu yabikoze yewe nubwo twabisanga mu nyandiko hari igihe bishobora kutagira imbaraga muri twebwe ariko Yesu aduha umwuka wera kugira ngo umwuka wera atwemeze aza twibutsa ibyo Yesu yakoze ni ikintu gikomeye cyane nayo mpamvu muri iki gihe cya none binagoye abantu niba bashaka kuyoborwa n'umwuka abantu bashaka kuyoborwa n'ubumenyi abantu bashaka kuyoborwa n'amarangamutima abantu bashaka kuyoborwa nibyo bababwirwa n'abantu n'itorero ryonyine inkuru z'umwuka wera tizikaye zivugwa cyane si cyane pe nicyo gituma hari inyigisho zazinaniza abantu zikabaca intege zikabasubiza inyuma ni ukubera iki nuko abantu batuzi uyu mwuka wera kandi ari ryo sezerano twahawe na Yesu wenyine yabwiye abigishwa mu minsi bagendanye babanye arabwira ngo icakora muzahabwa imbaraga mwuka wera nabamanukira nta mbaraga ziba hatari umwuka wera nta bushizi bw'amanga hatari umwuka wera nta kwihangana hatariho umwuka wera oya ubonye ukenye umwuka wera ibyo bintu byose nibikugeraho bizagutsinda icyo nari nshatse kuvuga ni iki rero aravuga ngo umwuka azabigisha azababwira noneho ngo narangiza twigishe umwuka wera ni umwigisha ukomeye uzu twigisha avuga irindi jambo rya nyuma ari ryo dukomerezaho aravuga ngo azababwira n'ibyenda kuba birababaje biteye agahinda n'umubabaro muri iki gihe cya none itorero ko rirategereza ngo isi ngo itubwire ibigiye kuba isi ngo itubwire ibyenda kuba isi ngo itubwire ibigiye kutugeraho oya si ku ijambo ry'Imana rifuga ijambo ry'Imana riratubwira ngo umwuka wera ngo azababwira ibyenda kuba twebwe abakristo ntitwakagombye gutegereza ko abisi batubwira ibyenda kuba ibyenda kuba ni ibyabo n'ubushakashatsi bwabo ni bwa bwenge Yesu yavuze ngo nzatsemba ubwenge bw'abanyabwenge n'ubwenge bushaka kutuzitsa no kudukura ku mana no kutagaraga no kumara imbaraga z'Imana bashaka kutwereka koko ari abanyembaraga bashaka ibifatika ubundi iyo umuntu atemera kuyoborwa n'umwuka wera abo bantu bameze gutyo batwereka ibifatika bavuga ibifatika ibyo dukoraho ariko siko bivuga ibyo umwuka si ibintu bifatika oya ibyo umwuka ntibizabikoraho ntibisiparpable ngo ugende ubikoreho abanyabwenge bashaka kudukura ku mana badukuzaho batubwira ibyenda kuba bifatika ariko iby'Imana ntibifatika noneho Yesu aravuga ngo umwuka azababwira ibyenda kuba titwakagombye gutegereza ngo isi tubwire ibyenda kuba kandi dufite umwuka wera titwakagombye gutangazwa n'ibihari biba n'ibishika kubera iki umwuka wera agomba kutubwira ibyo ari byo kubera iki abantu bafite urujijo nuko batuzi umwuka wera kubera iki isi twari twigana isi tugendera mu by'isi isi ikatubwira ngo nibyo by'ukuri birakwiriye biratunganye ni ukubera iki nuko nta mwuka wera dufite ushu bibiliya iravuga ngo abanyamwuka ngo ntawuje ubarondora ngo ariko bobaza barondora byose ntawuje ubamenya ntawabiga uw'umwuka muntu wuzuye umwuka wera ntiwamwiga umunyamubiri ntiyamwiga ariko twebwe dufite imbaraga zo kwiga abanyamubiri tukamenya imitekerereze tukamenya ibyiyumviro tukamenya ibyo bakora icyo bagamije ikintu cyose gisohotse umwuka wera akatubwira ngo se amakuru yacu ni ayahe ejo naganiriye n'umuntu ambwira umusaza umwe yitabye Imana wasengaga cyane ariko wasengaga ambwira ibintu bimwe bitangaje arambwira ngo yageze agenda iruhande rw'amazi ngo kurya amazi ayatemba ngo akababwira ngo reka mbabwire ngo amakuru y'amazi ayavuga umuyaga wahuha ngo akababwira ati manze mwitonde mbabwire uburyo uyu muyaga uhaye uvuga inyoni yavuga ngo akababwira ngo reka mbabwire ngo aya makuru y'inyoni nicyo gituma bibiri ivuga ngo nubwo tutohimbaza Imana
ngo ibiti namabuye n'ibyatsi n'inzuzi nibi n'inyoni ngo zishobora buriya inyoni zizazivuga amashimwe y'Imana kubera tutagira amatwi y'umwuka wera yo gutahura nico kizagituma tutomenya uburyo inyoni zazishima Imana zihimbaza Imana ihabwa icubahiro nico gituma rero twahawe umwuka kugira ngo ikintu cyose kizoza kiza kizanwe n'abanyabwenge bisi tukimenye tumenye igisobanuro cyacu umwuka rero twasigiwe ni ushuduwesha kumenya ngo ikiri kimenyetso kivugwa mu ijambo ry'Imana none badafite umwuka w'Imana ntibaza batahura ngo bamenye kwibara ibimenyetso byo kugaruka kwa Yesu ahubwo babisobanurirwa ukundi iterambere ryabaye kandi niko bitegerezwa kumera ngira ngo twavuze ubushize ku magambo abiri gusa twavuze ko hazaba ibihe birusha tugerageza kubisobanura ariko nawe ufite ibindi bisobanuro bihagije tuvuga ko abantu bazikunda kandi siko bibiliya itubwira iratubwira ngo turenge kwikunda ngo dukunde bagenzi bacu nguko twikunda bibiliya ntitubuza kwikunda ariko iratubwira ngo twikunde ngo dukunde bagenzi bacu nguko twikunda icyo ngicu kizirikane tiwiyange wiyiteho wirebe wikorera uko wumva ushobora kwikorera ariko wumve ko ibyo wikorera ushobora kubikorera abandi nutabikora umenye ko imperuka yakugezeho kandi tugomba kuyirebera kuri wewe nyine reka tugende n'ijambo rikurikira bibiliya yavuze ngo bakunda impiya bakunda amafaranga bibiliya ntitubuza gutunga amafaranga ndetse no kuyashakisha ariko itubuza kuyakunda sinzi wenda iki gisobanuro cyo bakigoye bibiliya ntitubuza gushakisha amafaranga oya ndetse tinatubuza kuyatunga oya ndinatubuza kuyashira kuri banki yewe ndinatubuza no gutunga menshi tawabona ariko iratubuza ngo ntituyakunde none rero reba umutima wawe reba uburyo ariko si ubundi ntibisobanutse umubirebye mwebwe mubona ko nukuri iki kimenyetso kitabaye tuvugane twitonze gahoro tutabishizemo imbaraga tudashizemo na za haleluya tubanze tureke za haleluya none uko wayikurikirana ijambo ry'Imana ngawe nawe irebe itegereze ese ntiwayibona ko waburiye Imana umwanya ntiwayibona ko wabuze umwanya wo gusenga ukabura umwanya wo gusoma ijambo ry'Imana ukabura umwanya w'amateraniro ariko ukabona umwanya munini wo gushaka ifaranga uko nduzikunda mbega ijambo rikomeye mbega imperuka yageze ku bantu mbega ibisobanuro bifatika mbega uburyo twitegereza mbega uburyo tubura abantu mu materaniro mbega uburyo tubura abantu mu gusenga mbega uburyo abantu babuze n'umwanya wo gusoma mbega uburyo uza warushukana ukananirwa ukabura n'isaha imwe ukabura iminota icumi mbega umuruhu ufite wo gushaka ifaranga mbega uburyo uzishaka kumanywa na mu gitondo na nijoro mbega umutima wawe uburyo wuzuye gushakisha ifaranga wa muntu w'Imana imperuka yakugezeho urashaka kugaruka kwa Yesu Kristo ngo ni ryari wakwirebeyeho uburyo umutima wawe ukunda ifaranga abantu ntibagisinzira abantu ntibaryama amasaha 24 wakuyemo amasaha abiri gusa yo kuruhuka ayandi masaha 22 yo gushaka amafaranga tuyakunda uko bibiliya ntitubuza kuyashaka oya reka kuyakunda ariko kandi hari ibimenyetso bitugaragariza kuyakunda waburi Imana umwanya kandi icyo umuntu akunda agiha umwanya munini icyo umuntu akunda agitekereza cyane icyo umuntu akunda abaza amakuru yacu icyo umuntu akunda agikorera ubushakashatsi wakunza amafaranga igihe cy'imperuka abantu bazakunda amafaranga kuruta gukunda Imana abantu bazakunda amafaranga kuruta gukunda gusenga abantu bazakunda amafaranga kuruta kuramya Imana no kuyihimbaza abantu bazakunda amafaranga abagabo bazakunda amafaranga abagore bizaba umurengera abana bobo ndi bazaryama kera kabisa kera mvuze ni kera hacu mu myaka yacu titwari tuza amafaranga yewe n'umuntu yageza yatora tumenye nimba ari amafaranga
ariko iki kinyejana turimo umwana w'imyaka 2-3 aza amafaranga ubona yamubazangira ngo yomenya ko yatandukanya igihumbi 500 gutyo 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 kubera iki nibihe by'imperuka abantu kubarica abandi kubera amafaranga abantu kubarica abandi kubera iki amafaranga abantu baranganye kubera iki amafaranga ifaranga bibiri ratuza ngo ndituyakunde ariko imitima y'abantu yuzuye amafaranga yuzuye impia nicyo gituma isi mwari mubona isi kirakangurira buri muntu wese ngo abe miliyaridere abantu babe amafaranga abantu bakazana inyigisho bakazana ijambo ry'Imana ngo ntitugomba kubangwa imirizo tugomba kubangwa imitwe ngo ubutunzi bwose ni ubwacu ngo Imana yarabuturaze Imana yaturaze nzahabu na za diyama ziriya ziririya muri Kongo Imana yarazira ariko mana yanje we ariko ijambo ry'Imana ni ryiza ndabizi kutabyumva no kubitahura no kubyakira ariko se biblique ni jambo ry'Imana ikimenyetso cyo kugaruka kwa Yesu Kristo abagabo abanyabwenge abize abakomeye abana ndakubwira ngo abize n'abatarize abagufi n'abarebare ngo bazakunda imitima yabo izogomorokera gukunda ifaranga abantu bazarya abantu ntibazasinzira baba bashaka ifaranga timubizi ko abantu batagisinzira ya awutarazwe ishinga n'ubuzima bwawe bwo mu mwuka abantu ndibarazwe ishinga n'ubuzima bwo mu mwuka abantu ndibarazwe ishinga n'imibereho yo gushaka Imana oya reka ayo makuru yarashize ko turayasibangatanya ko turabwira uburyo abantu bashakisha biteza imbere ni byiza si bibi nanjye ndabivuga shakisha uburyo witeza imbere tangora ni house isi kibazo twihangira imirimo hamaze tuzaba bakungu bakomeye ngo ni Imana yaduhamagariye aya byanditse ko tuzabisiga byanditse ko amazi azasigara byanditse ko amamodoka azasigara ko byanditse ko amafaranga azasigara kuri banki wagiye ubirebera se ariko ni gitanga mwe muri ibyo bihugu murabizi murebe namwe abantu batunga ifaranga bakazitunga bakaro bakagera ku rwego rumwe tavuze namwe muri mukubona uburyo abantu bameze eh munda kavanga azaraga ngo amafaranga yiwazayaraga aka kubera ko nta muntu ntiyashatse ntiyabyaye amafaranga ngo azayaraga ipusi injangu cyase kendo gikomeye tukunda ifaranga wewe urazikunda mbere ukayakugeze Matayo gatandatu n'umurongo wa 24 umva uburyo havuga tawuceza abami babiri kuko yakwanga umwe agakunda undi cyangwa yaguma kuri umwe agasuzugura undi timubasha gukorera Imana n'ubutumwa mushobora gukorera Imana n'ubutunzi reka nsome naringize ngo nsome muri Bibiliya y'Igiswahili reka nsome Bibiliya y'Igiswahili niyo arukunda arakandivuga neza Matayo ni bice 6 n'umurongo wa 24. Haravuga ngo 24. Hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili. Ngo ndawakorera abami babiri. Niko Biblia y'Igiswahili mabwana wawili. Ngo arangiza araba ngo kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu. Ama atashikamana na huyu na kudharau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Haiwezekani ninasema. Si mimi ambaye ninasema. Biblia inasema. Hatuwezi kuwatumikia wabwana wawili. Imperuka. Timoteo, Paulo aramubwira ngo. Igihe cy'imperuka.
abantu bazakunda amafaranga baza bazatsimbuza imana amafaranga isayigeze ko ndavuga ibiriho ibigaragara ibifatika si imigani mbaye mvuga ko ndavuga ibyo mbona nawe urabibona abantu aho gushaka imana ko barashaka amafaranga abantu bimuye imana bahashira amafaranga aho gukunda imana hagiye amafaranga aho gushaka imana ko turashaka amafaranga aho gushaka mu maso y'Imana ko turaje gushaka amafaranga ari uko nukuri nimba buri Imana umwanya wumva byaragenze gute ntiwukorera abami babiri umwe azategeka undi agategeka ntibikunda nta wotegekwa n'abami babiri ntibyoshoboka ni ku ijambo ry'Imana ryavuze nta wotegekwa n'abami babiri nta wokorera abami babiri ntiwukorera Imana ngo ukorere amafaranga ntibikunda munonge munumve sinavuze ngo tamana yatubujije amafaranga aya sinabivuze bibiliya nditubuza gutunga amafaranga ndetse no kuyashakisha ariko itubuza kuyakunda nituyakunda gukunda imana kuzoba kurangiye kandi kuyakunda nawe urabibona wese ndagusobanura umwana icyo umuntu akunda agitwaraho umwanya icyo umuntu akunda kiba mu mutima wiwe icyo umuntu akunda kimuraza ijoro icyo umuntu akunda agishakisha amanywa n'ijoro icyo umuntu akunda arara atasinziriye ku bwacyo ese none wewe reba mu mutima wawe bimeze gute menya ko dufite amasaha 3028 umunsi ugira abasaha 28 fata rero umunsi ufata ukwezi reka ndebe ukwezi gufite iminsi 31 ukwezi gufite iminsi 30 kandi umunsi ufite amasaha 28 gukuba n'amasaha 28 na amasaha 720 ukwezi gufite amasaha 720 noneho rero reka ngwe gutekereza neza wewe Imana ishimwe ko munako abantu bamwe benshi ariko n'abantu bose abakorera ku masaha abantu benshi bakorera ku masaha ni muri Afrika nubwo wenda bitari cyane ariko nanone haba amasaha y'akazi mundagira amasaha y'akazi wareba igihe uvira ugendera ku kazi n'igihe uvirayo noneho rero ugafata rya masaha ukayakuba muri aya masaha 720 nyuma yabwo uvuye ku kazi reba ibyo uzukora reba ibyo witaho noneho rero usubira ugaruke gakumana erega hari ibintu bimwe tudasobanura uburyo bwabyo kandi nakaga ijambo ry'Imana rero tubwira abavuga butumwa hari ibyo tuzabazwa imbere y'Imana tuzabibazwa ishana ku ijana iri jambo nishaka ndaritindaho ryonyine gusa igisi imbere uko abantu bazakunda amafaranga abantu uko baricana kubera amafaranga abantu uko baragura ubwoko bagagura ubwoko kubera amafaranga babahaye bakagura ubwoko bakabugurisha abantu ko baratandukana n'imiryango kubera ika amafaranga abantu ko barahabwa amafaranga bayabaha umuntu yamuha amafaranga kubera kuyakunda akayarenganya ntayatange timubizi se timuzi ko abantu benshi bakoraga imishinga bagakora imishinga y'ikinyoma akavuga atunza abantu bameze gutya nuko abantu benshi batakaje icyizere kubera iki kubera kudakiranuka ku mafaranga none se muri aya masaha 730 720 y'ukwezi yarebemo uyakora gute niki wahaye umwanya munini nta muntu mbujije gukora nta muntu mbwiye ngo areke kuja ku kazi nta muntu mbujije ngo ndashaka amafaranga nta muntu mbujije ngo ndabika amafaranga reka da oya ariko rero tugaruke ku ijambo ry'Imana abantu nibangishaka kuri ku ijambo ry'Imana ibiba mva nibyo abantu nibashaka kuri niko nukuri isi yatuzaniye ubwenge ituzanira ubwenge bwo gushakisha uburyo tutareka akazi ikazana creche abana baze kwiga bakiri batoya tubarereshe bavutse bakagenda bijya byose niki nugira ngo dushake ifaranga buriya nta muntu woza kumureresha ngo abone umwanya wo gusenga reka butese ibyo byoba oya tibikunda sawa si bibi
simvuze ngo ni bibi kujya ngo tujyane abana tuye kubareresha tubone uburyo dukora akazi, ariko rero tugaruke mu ijambo ry'Imana. Uha Imana umwanyungana gute? Imana ifite umwanyungana gute muri wewe? Ijambo ry'Imana urihe umwanyungana gute? Ese gusenga uguha umwanyungana gute? Ese kuramya no guhimbaza Imana uguha umwanyungana gute? Ese gusoma ijambo ry'Imana wabihaye umwanyungana gute? Nta wukorera ngo abami babiri Imana n'amafaranga tibikunda. Sinje wabivuze, ni ku ijambo ry'Imana ribivuga. Dusome Timoteo wa mbere. Timoteo wa mbere. Timoteo, urwandiko rwa Paulo yandikiye Timoteo wa mbere, ibice bitandatu n'umurongo wa cumi kugera ku wa cumi na rimwe. Cumi na rimwe. Kuko gukunda impiya ari umuzi w'ibibi byose. Hariho abantu bamwe bazirarikiye barayoba bava mu byo kwizera, bihandisha imibabaro nyinshi. Murongo wa cumi na rimwe. Ariko weweho mundu w'Imana ujuhunga ibyo ibihe byo gukunda impiya ujubihunga. Sinje ubivuze, bisome mu ijambo ry'Imana. Wewe muntu w'Imana, Pawulo abwira Timoteo, aramubwira ngo ujuhunga ibyo ibihe ibyo byo gukunda impiya. Ariko ntiyamubwiye ngo ntutunge impiya, ntiyamubwiye ngo ndutunge amafaranga, ariko ujuhunga kubikunda, kuyakunda. Ko ndasoma ijambo ry'Imana risobanutse, bantu b'Imana, abantu baza bajya kumva bakumva abandi bantu nabi, kandi abantu bazabumva nabi ni abantu badafite umwuka wera ubasesangurira ibyo mvuze ijambo ry'Imana. Ko ndasoma muri Bibiliya, simbaye nzana amagambo yanjye, si ibyanjye mbaye ndema, si ibyanjye mbaye mtanga, ko ndavuga iki ijambo ry'Imana rivuga. Ariko weweho muntu w'Imana uje uhunga ibyo, ahubwo ukurikize gukiranuka, kubaha Imana, kwizera, urukundo, kwihangana n'ubugwaneza. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kuko gukunda impiya ari umuzi w'ibibi byose. Aho nije wavuze ni njyewe, kwa abantu bazabagenda bumva kutariko, ninjye uvuze ngo si Bibiliya ngo gukunda amafaranga kuyakunda, apana kuyatunga, apana kuyabika, apana kuyashakisha, oya, kuyakunda ni umuzi w'ibibi byose. Nimba ukunda amafaranga, umutima wawe ukaba waragiye ku mafaranga, uri ikimenyetso cyo kugaruka kwa Yesu. Tukurebereho wewe, nta mpamvu yo kwibaza ngo sese azagaruka ryari, turakureberaho. Uri ikimenyetso cyo kugaruka kwa Yesu Kristo, kuko umutima wawe wawuhaye amafaranga, ubwenge bwawe ni amafaranga, ibiganiro byawe ni amafaranga, aho wicaye ni amafaranga, abo mugendana ni amafaranga, abo uhamagara ni amafaranga. Umutima wawe wuzuye gukunda amafaranga, nta gukunda Imana kurimo, wimuye Imana. Imana ntiziba muri bene uwo mutima. Kimenyetso cyo kugaruka kwa Yesu byanditswe bikomeye kabisa. Ariko weweho muntu w'Imana ujye uhunga ibyo uzi ubihunga. Ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo duhunge gukunda amafaranga, ariko nizo nyigisho zihari, prosperite, gutunga, kwaguka, kuba bami ngo tube nitwe ngo dutegeke isi duhidu. Bibiliya yavuze ngo ntibikunda ndahokorera bamaba. Muri Bibiliya hose ikintu Imana yise ngo ni umwami n'amafaranga, kandi murabizi namu amafaranga ndagirirwa ngo n'umuntu wize ngo cyangwa iyo umuntu utize yapfuye gutunga amafaranga azaba umwami, abantu baramwumva, baramwubaha, baramupfukamira, bamukomera amashi. Ifaranga ntizigirirwa ngo ufite doktora, reka da ndibirebana na lisansi. Ube warayashatse uyashaka uyatunge, ube warize ubutarize usuba umwami zutegeka. Babizi na kera kose aho murabizi yo twari dutuye iwacu muri Congo, nuvangwa amafaranga iyo umuntu yabagatunze ari umutunzi w'inka. Na Bibiliya nabivuga, iravuga ngo umutunzi ngo gutunga ubutunzi ngo nokwigwiziriza inshuti ngo iyo umuntu ngo ariko mukene nta utamwanga.
umukene ngo ndawutamwa niko birivuga mu migani Salomo ni wabivuze ngo ndawutanga umukene nyine ariko mutunzi ni aruta mukunda ubwiraze ngo bamukunda urundi rukubakunda birya bindi afite siwe babakunda umunsi byamushizeho ndawo mukunda niko ijambo ry'Imana rivuga ariko rero isuzume mutima wawe umeze gute ese Imana irimo ese urukundo ufite urw'Imana urw'ukunda Imana n'urw'amafaranga birangana gute timugisha abantu nibangishaka ngo tuvuge ibyo oya tunga nje sinanze ngo tunge oya amafaranga nange ndayakeneye eh turayakeneye twese ariko rero turebe reka tugenzure twitegereze ese twitwa batwari mu Imana imperuka ikaba yaratugezeho tukaba turi kimenyetso c'imperuka Imana idufashe mwuka w'Imana ndagusabira ngo mwuka w'Imana umwuka wera agufashe kumvira ijambo ndabizi ko ari n'ubundi waryumvise kandi nimba ari bwo bwa mbere byumve cyane wasimbuje Imana uyisimbuza amafaranga umutima wawe ubuziye gukunda ifaranga amasaha yawe yose yabaye arayo gushaka ifaranga mu gitondo nabwiye abantu ndababwira ngo nta muntu ukomeye kuri iyi si twese kidukomeje kitugize abantu igituma duhume igituma batwita abantu nuko duhumeka nico cyonyine twese murebe n'umukene umutindi umutindi ryo rivu uri yepfu yitwa umuntu kubera umwuko murimo ministre n'umuntu w'umuturage urepfu bitwa abantu bombi kubera kuko ari umwuka ariko iyo bavuye mu mwuka bombi ministre akava mu mwuka depute akava mu mwuka umukoloneli n'umukapiteni yewe n'umugwiza atunga ukomeye iyo umwuka muvuyemo yitwa umurambo umuturage uri iri yefo utazwi nawe yaranga iyo umwuka muvuyemo bamwita umurambo nasanze rero uburemere bw'abantu bwose n'umwuka si faranga pe tugire ko ngukomejwe n'amafaranga ukomejwe n'umwuka ukurimo kandi uwo mwuka nawo si uwawe tibona ugura wabaye ngushira amafaranga ufite tiyocu umwuka uhumeka haba na gato ndibikunda uzopfa gutya upfa amafaranga araho upfa amazi araho ama etaje araho ama modoka araho arayawe arayabana uzapfa zibiraho umwuka kuvemo Imana igukuyemo n'amafaranga yose uzayasiga Imana igufasha uyu munsi wumve urebe uburyo ugarura imana mu rugo ugarura imana mu muryango Yosuwa yaravuze ngo njyewe ni inzu ya data mureke kwirata ibintu mureke kwirata ubutunzi mureke kwirata amafaranga mufite mureke kwirata amazu oya ni mwirata uburyo mutunzi imana mu rugo haleluya ni murebe uburyo imana ingana mu muryango wanyu isingana gute iri muri bande Oh haleluya Imani habwe icubahiro jewe n'inzu yanje ngo tuzakorera Imana jewe n'inzu yanje uwo niyo Yosuwa wavuze gutyo ntigeze avuga amafaranga ngo jewe n'inzu yanje tuza reka kuratira abantu urwego mugezemo n'umuryango ni byiza Imana ihabwe icubahiro ntawe uhawe ubirwanya ntawe unabyanze ariko ni mwirata uburyo Imana iri mu rugo rwanyu mutunze Imana gute ni mwoye kuba ikimenyetso cyo kugaruka kwa Yesu Kristo we uri ikimenyetso kubera umutima wawe warawujyanye ni wewe tureberaho ku imperuka yabaye abantu isi abantu niko bameze ko bariruka abantu ndibasinzira abantu ndibaryama abantu ko baracica ibikana abantu ndibakibona n'abantu ndibakivugana turashaka kwimura Imana shina la mabaya pesa ni shina la mabaya yote ngo gukunda amafaranga n'umuzi w'ibibi gukunda amafaranga n'umuzi w'ibibi ni kuja muri Imana ryavuze shina la mabaya yote ni kupenda pesa china la mabaya yote ni kupenda pesa umutima wawe nubona ukunza amafaranga ibibi byose uzaba ubyihambiriye niko wihambiriye igisasu hari igihe tuvuga abantu bakavuga bati buriya ni shari yabonye oya ndasha ndashari uragatunganirwa nshuti yanjye Imana iguha umugisha uronke byinshi byukoraho bibe biriho umugisha w'Imana ariko reka kwimura Imana reka amafaranga yoye kuba umwami ngo abari yagutegeka reka dutegeka amafaranga Imana yaduhaye imbaraga zo kuyategeka Imana ikwiriye kuba hejuru y'amafaranga yawe
ikayaba hejuru. Reka dusome n'iri jambo rindi. Hano hariho amagambo meza aryoshye cyane. Yeremia 9. Buhanuzi bwa Yeremia 9 ibice 9. Buhanuzi bwa Yeremia ibice 9. Na 22 ibice 9 22. Ibice 9 22 Yeremia haravuga ngo witeka avuga atya ati umunyabwenge ye kwirata ubwenge bwe n'intwari ye kwirata ubutwari bwayo umutunzi ye kwirata ubutunzi bwe. Haleluya. Umutunzi ye kwirata ubutunzi bwe. Kuvuga iryo jambo ni nk'ubusazi. Ndabizi neza kuvuga iri jambo ni ngaho ndi umusazi ndafite ubwenge. Iyi ni Bibiliya Imana ibwira Yesaya iramubwira ngo bwira abanyisiraheli ko barirata ibyo badakwiriye kwirata. No. Umva Uwiteka avuga atya ati umunyabwenge ye kwirata ubwenge bwe. Apana kandi aravuga ngo yego n'intwari ye kwirata ubutwari bwe. Ariko icyo nashatse kuvuga umutunzi ye kwirata ubutunzi bwe kubera iki 23 ahubwo uwirata yirate ibi yuko asobanukiwe akamenya yuko arije Uwiteka ugirira imbabazi no kutabera no gukiranuka mwisi kuko ibyo ari byo nishimira niko Uwiteka avuga. None sibi nibyo biri mu mutima wawe nibyo bibamo nibyo urarana nibyo ugendana tabantu muri mukubona birata ubwenge sibyo isi yayitubwira isikira tu kandi nibyo isikira dukangurira kwiga nimwige nange ndabashigikiye nimwige nimushaka ubumenyi ariko murebe neza Bibiliya yavuze ngo ubwenge ngo ndiwirata ubwenge bwawe. Twige dushakashake dukora ubushakashatsi tekinoloji beho Imana ihabwa icyubahiro ni byiza nirivuga butumwa korera abageraho kubera iki kubera iyi tekinoloji kubera abantu bize bamara kwiga ubwenge ubumenyi bakora ibingibi ba indangurura majwi za kamera ko ziratugeraho ni byiza. Ariko kandi nibamenye n'uwakoze kamera wa mbere si ubwenge bwe n'ubwenge karemano n'ubwenge Imana yatanze yahaye umuntu. Niba nta muntu wigishije umuntu kamera uburyo bayikora hanyuma umuntu akayivumbura akayikora wibaza ngo ubwo bwenge bwavuye si Imana yabutanze takwiriye kubwirata kuko si ubwiwe. Abakorindo ba 2 ibice 12 ibice 12 haleluya Bwana Yesu asifiwe 12 n'umurongo wa mbere kwiriye kwirata nubwo bitagira umumaro. Reka mbabwire ibyo neretswe nibyo nayishuriwe n'umwami wacu. Nimuve namwe Paul ibyo yavuze ngo umuntu ngo nubwo ngo kwirata bitagira umumaro n'ukuri kwirata ndibigira umumaro pi ikintu Bibiliya yasuzuguye ikagaya nusha kwirata ndibigira umumaro pe ese wirata kurinde ntutunze gisi yose tutunza abantu bose wirata ku muntu se ubaye hi si kwisi twese. Kuvuga aya magambo birashoboka ko nta muntu ugomba kwirata tawe. Paulo aravuga ngo nda kwirata ngo nta mumaro bigira ariko aravuga ati nubwo ngiye kwirata mwumve ibintu yavuze ngo reka mbabwire ngo ibyo neretswe Paulo ngo aze kwirata kaza aravuga ati nubwo nta mumaro bifite ariko ngo ababwire ibyo yeretswe Imana ihabwa icyubahiro ibyo yeretswe byo mu bumana yeretswe imbaraga z'Imana yerekwa kugira neza kw'Imana yerekwa urukundo rw'Imana yerekwa imbabazi z'Imana yerekwa ubuntu bw'Imana nibyo Paulo yagiye yerekwa yerekwa uburyo abantu bazakizwa bagahindukira yerekwa kugira neza kw'Imana aravuga ngo nubwo bitagira umumaro mwumve ibyo yirase twebwe si ibyo turimo nk'abantu b'Imana imperuka yarabaye ibihe birusha birahari kwikunda kurahari abandi imitima yabo yuzuye amafaranga kuruta kuzura Imana abantu ni bari mu kuryama
aravuga ngo ibyo neretswe nibyo nahishuriwe n'umwami wacu nzi umuntu wo muri Kristo ngo wazamuwe akajanwa mu ijuru rya gatatu ngo ubuhashize imyaka 14 niba yari mu mubiri simbizi cyangwa niba atari mu mubiri nabyo simbizi simbizi bizimana wumva ibintu yariko yirata ibyiyerekwa uburyo yari bumbaragaza umwuka wera bantu b'Imana nsoreza kuri iki cyanditswe arico dusorezaho ibice 10 muri uru rwandiko n'umurongo w'umunane ibice 10 n'umurongo w'umunane ibice 10 n'umurongo w'umunane haravuga ngo kuko nubwo nkabya kwirata ubutware bwacu umwami wacu yaduhereye kugira ngo tububake tutabasenya sinzakorwa n'isoni mwumve nawe kuko nubwo nkabya kwirata ubutware bwacu umwami wacu yaduhereye wumve ibyo ari kwagenda yiratawe yirata ngo ibyo ubutware twahawe kandi ubwo butware tubuhabwa kugira ngo tubone uburyo tugaburira abandi ijambo ry'Imana nibyo Pawulo yari kwavuga ariko siko bimeze abantu kubarirata uburyo abantu kubarirata amafaranga abantu kubarirata ubwenge abantu kubarirata ubuyobozi abantu kubarirata gukomera abantu kubarirata imiryango si ibyo twahamagariwe ijambo ry'Imana tiribitwemerera ibice bitanu tugaruke muri urwo rwandiko ibice bitanu n'umurongo wa 12 haravuga ngo ibyo nitubivugiye kongera kwiyogeza kuri mwe ubwo nukwirata ahubwo turabaha impamvu yo kwirata kubwacu kugira ngo mubone icyo musubiza abirata ibigaragara batirata ibyo mu mutima haleluya abirata ibigaragara batirata ibyo mu mutima none surirata ibyo mu mutima urirata imbaraga z'Imana wirata ibyo gusenga wirata ibyo kwizera ati byo gukorera Imana ntabikurimo reka wirata amafaranga wirata ibigaragara kutunze byinshi kufite byinshi kubera yuko nibyo bigaragara twebwe twirata ibitagaragara kubera iki biri muri twebwe twirata gusoma ijambo ry'Imana twirata gusenga twirata kwizera twirata n'ibintu bitagaragara reka nsoreze kuri iri jambo mu izina rya Yesu Kristo umwuka w'Imana guhishurire uyu munsi wa none kugira ngo utahure ubugingo bwawe nimba imperuka itara kugezeho ikaba yandwara utazi kurwaye ikaba yandwara urwaye ariko ntumenye kurwaye ukaba na yandwara urwaye ariko ntuyivuze nico kibazo tawukorera ngo abami babiri reka kwimura Imana ngo yimuze amafaranga ngo yimuze ubutunzi ngo yikuremo uribuka wa mugabo umwe wavuze ngo ngo amaze gutunga amaze guhinga ngo areza ngo aravuga ngo reka ngo azarebe ngo uburyo ngo azahinga umurima ngo amaze kweza ngo azasenya ibigega ngo namara gusenya ibigega ngo ahunike ngo mu bigega bitandukanye ninga kurya uyu muntu yakizega azahindura amabanke muri banki akaja muri akaja muri akaja muri aravuga ngo nindangize ngo zabwira umutima wanje ngo urye ngo unezerwe ngo kuko nta kibazo kandi ngo uzabirya igihe kirekire muri iryo joro marayika w'Imana aramubwira ngo wagipfuye ngo ibyo wirundanirije ibyo wabitse ngo iri joro ni wakwa ubugingo bwawe biraba ibyande ese wewe siko bimeze tuhaye urundanya tuwika ese iri joro wakwa ubugingo bwawe ibyo byo bibyande ndagusabiye nifuza ko ubugingo bwawe buhimbuka witsimbuza Imana amafaranga wireka amafaranga kubera umwami ngo agutegeka kugenge reba ibihe watanze by'Imana ukunda umuha umwanya ukunda muravugana ukunda umutega amatwi ukunda ntukunda ngo umubabaze reka kubabaza Imana fata umwanya Imana ikibanza kinini numara guha Imana umwanya munini nubwo uzotunga amafaranga uzayategeka ntazagutegeka Imana ibafashe Imana ibaheze umugisha ko turaganira ibigaragaza imperuka kugaruka kwa Yesu Kristo reba neza mu mutima wawe no mu bugingo bwawe ndifuza gusengana nawe umaze igihe kinini cyane ugerageza umazige wibaza impamvu wasubiye inyuma wananiwe ni ukuvuga ngo umwanya wawe wawutsimbuje amafaranga urananirwa gusenga kuranga umunezero uranga
uja mu materaniro ntunezerwe wasoma ijambo ntunezerwe wasenga ntunezerwe kubera iki hari gifite umwanya munini mu mutima wawe shakira imana umwanya niwe mwanya wa ukwiriye imperuka igaragazwa niki igice imperuka Paulo abwira Timoteo ngo abantu bazakunda impiya Bibiliya nditwemerera gukunda impiya ariko itwemerera kutunga amafaranga Bibiliya nditubuza gushakisha amafaranga ariko Bibiliya nditwemerera ko amafaranga dutegeka ngo abariyo aja mu mitima yacu adutegeke Imana igufashe reka dusenge Imana Data mu izina rya Yesu Kristo Mana ikomeye Mana y'amasezerano turagushimiye ko wagiye dusobanurira ibintu byose kugira ngo tubashe kuba baso tumenye nizo yatumo nibyo tubonye tubitahure tubisobanukirwe hariho imitima yari isinziriye hariho imitima satani yaramaze gutwara hariho abimuye imana bimuka amafaranga hariho abimye imana n'umwanya ari ku mwanya munini ubu w'impiya ijambo ry'imana ndiri tubuza gutunga amafaranga ariko ritubuza kuyakunda imitima ya benshi yararekiye amafaranga imitima ya benshi ndi sinzira kubera amafaranga abantu ndibaryama abantu ndibasinzira mu izina rya Yesu Kristo wera uri mu ijuru reka wongere ugaruke mu mitima yabo nubwo batunga amafaranga bakanagutunga wewe uzabashoboza kuyategeka kandi azabategeka kandi amafaranga iyo adutegetse Bibiliya yavuze ngo niwe muzimubi shina na mabaya yote ni kupenda pesa umuzimubi wose ngo ukomoka mu gukunda amafaranga biragatsindwa kwimura imana ntidukunda imana tugakunda amafaranga mu izina rya Yesu Kristo ndabohoye iriya mitima yose mwuka wera gera mu bugingo bwa kuko ni uzi gusobanura no kumvisa abantu kugira ngo babashe kugarukira imana tubisenze mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu amen Imana ibaheze umugisha